ikenega kanda sisezerano umurage w'ubugwari ntugira igitabo waba muzima yakamirwa n'amaboko agatarama mu bandi bagahuza imihigo duture dutunge neza dutere imbere dutekereza imishinga yaremye igihugu dukiha ibigwagwa rwose tubinziramuze kuko kijyambere igomba gutsinda ikinegu n'umuganura kwira ugatonda ibihe ngo n'ijabo bya kera niko bahoze ubukene bw'akarande bukabona ingobyi nyamara icyo kijyambe bigamije kubita ngo n'abana se yarazi kubumba inkono akamenya no gutunda akagira ibirago akenga amayoga meza akagira ibigega nawe uwo yibarutse yanywanye n'ubune bwe amahoro ntawaheza duteze imbere ubumwe ni nta mugabo umwe ni magirirane isingiro ry'amajyambere naho ni mu muzamuko wacu ntimukwiyambazanya ukundi isuka yafumbire ibirabyo bushya maze wunguke itungo bwa kikarigita abaturage ntibagusuzugure urashaka urugo burya haba n'abakozi divayi ya kinyarwanda n'insina ibyibushye inganura rugo n'imyero yabashishe nayo ingenga ubukungu na ku muntu ibyo twakoze ubwacu ntisinzahere inyuma ibyo byose ni kijyambere ibyo byose ni kijyambere mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu makonda agarutse kandi uyu munsi mu kiganiro nkunze gukora amashinga ubutumwa n'ibitekerezo byanyu ariko uyu munsi turavuga ku bintu ngira ngo ni nka ibitekerezo twige gusesengura ibitekerezo twige gusesengura message twandikirwa abadomave kuri telefone ngo turi kugushaka duhurira ahangaha abagusabye amakuru uburyo bacengera bashaka amakuru ese twatandukanya gute umuntu uzanye message nyayo umuntu ufite icyerekezo kizima umuntu turi kumwe mu rugamba n'umuntu ushaka kuducengera mwibuke isamake itegwa icyama reka rero mbanze nshimire cyane abantu umuntu uri muri Swiss yaramamagara ambwira ati rwose bwa butumwa nari nohereje ku mazina atari yo narabikosoye nabirebye nsanga nibyo wumve ko wagize neza ikindi nshaka kumenyesha abantu nuko ntabwo ari byiza kubera ko aya mafaranga mutanga ni amafaranga ya organization nabahaye inzira link umuntu wese aka kanya rwose nzongera gushimira abantu cyane maze kumva ko hari abantu bari gutanga inkunga bayicishije ku rubuga nabahayeho rwose rwo gutanga ko amafaranga urubuga reka nongere mbisubiremo kugira ngo rwose hatazagira umuntu ugira ikibazo hari urubuga nibikunani uzampamagara umbwire ati mako byananiye menye ko ari uko byakunaniye ariko inzira nabahaye mugomba gucishaho ubu butumwa rwose irahari ko nanjye mfite byinshi ndimo muri iyi minsi ndahuze mfite byinshi mba ngomba gukora ariko kugira ngo tworoshye akazi kandi bigende neza nimugerageze musange urubuga nabahaye rwo guteraho inkunga ni wa wa wa
akadomo CNRD FLN akadomo ORG ndivuga mu kinyarwanda kugira ngo byumvikane atagira ubyitwaza ndabinginze rero ni mugane ururubuga numara kugira numara kubona hari kintu waje umbwira ati jewe ibyo wambwiye nabikoze byanze je byakunza nzajya mbashimira muri bwa buryo ariko ubikoze uko nguko niba utabishoboye ukabura umuntu uvuga ati je ibi bintu sinabishobora mpamagara umbwire noneho mbigufashemo uje kuri urubuga rero rwa CNRD FLN wa akadomo CNRD FLN akadomo ORG okay none rero mushobora kubaza muti mako ibintu zanye ni ibiki mako ibyo bintu byo gusesengura tuzanyamo ni ibiki impamvu ngomba kujya mbereka intambara nkura nazo nuko je ndababwira ngo ushobora kwakira message zirenze ukwemera ndababwiza ukuri ko message nakira ndi umuntu ufite umutima woroshye nabivamo nkiruka ariko ntabwo bishoboka kubera ku rugamba ntabwo narwizanyemo n'ubutumwa ubu n'ubutumwa n'umuhamagaro ntabwo ntawuhunga ikimwirukamo ibi bihindimo ntabwo nshobora kubihunga none rero hari abavandimwe banyandikiye message bavuga kuri wa mugabo urewo muri Malawi hari n'ubutumwa numvise rwose bwavuye muri Australia hari ubundi numvise bwavuye muri mu Bubiligi ariko gataho reka mbanze numve ko ubutumwa bwavuye muri Australia nshobora kubona kuko wabwohereje w'izina rye ndarifite byihuta noneho reka twumve uyu muntu muri Australia n'amasegonda make cyane ntimurambirwe kugira ngo dukomeze mbereke uburyo abantu bajye bagwa mu mutego bakibwira ko wabonye abayoboke ariko nta sesengura ribayo irema ko utibyo yavuze kuri Mugasa nico turabizi nange muri Malawi ntabwo nahatinze ariko inkuru nk'izo z'abantu babagambanye tugenda tuzimenya byavuze kuri Mugasa nico ahubwo bavuga ko n'amafaranga atunze waraya mashitani ubwo yatangiye kumuvuga buriya ntazabura abamubwira amakuru nyayo Mugasa ni muntu ki bamurondore bamurangize okay muri Malawi rero ntabwo hari Mugasa gusa wenyine hari za Zambia hariyo abantu benshi cyane bije bavuga ko bakorana natwe ariko abantu bakorera FPL ndabazi barahari igihe kizagera tujye tubatanga noneho rero ubutumwa ngiye kubasomera ni ubutumwa butanga icyizere ubutumwa butanga ibimenyetso twige gusesengura tumenye ngo bigenda bite mwibuke isamaki ifatirwa ku cyambu mwibuke harabagiye bansezerana amafaranga ibihumbi n'ibihumbi iyo wirutse rero ukava mu byo warushinzwe ukava mu rugamba turimo ukibagirwa ibimenyetso byose biranga FPL ufatirwa aho ngaho noneho rero rekanze mbasomere message usibye ko hari na message aka kanya ijeho telefone yanjye rwose ni fake hari message ije aka kanya ihisisibwa aha hantu aha muri kubona aha message ihisisibwa ntabwo rwose nzashaka kamera ishobora kubinkorera ariko reka mbasomere mwumve icya mbere cyo nibikimperaho mvuga ko umuntu yihinduye undi muntu kugira ngo noneho wowe ugwe mu mutego ni ikimperaho muzi igihe maze mvuga nti mutange umusanzu umuvandimwe uri mu Rwanda reka somehera amazi namwe ndajya nirengagiza kugira ngo ntamute mukaga n'abikoze ku buji cyangwa se ariko abyumva ariko noneho mwumve nge mfite imitego myinshi cyane ngenda ntegura ndo nka burumfasha kwitegura nka bantu okay reka ibintu mbitekereza okay aragira ati hari kuwa mbere saa tanu za nijoro muraho komera ku muheto nitwa izina rye ntabwo ndi burivuge mvuka mu cyahoze ari komine Buringa prefecture ya Gitarama 94 twahungiye Zaire mu nkambi ya Kagunga Uvira 96 duhungira Kigoma muri Tanzania mu nkambi ya Muyovozi aho twavuye tujya ku rugamba rwa CNDD FDD muri 2000 tuzi ko nibafata ubutegetsi bazatanga inzira FDD ikagira ikikora
birangira batwihindutse muri 2003 binjiye muri leta nibwo nasubiye Tanzania hanyuma 2007 nyura Burundi nza mu Rwanda nkomeza umurimo wanje 2009 nibwo Lieutenant General Nshimirimana Adolphe yantumyeho anyishyurira ishuri mwibuke ibyo mubyibuke bintu ndajya nsoma mujye mukurikirana ibimenyetso icyizere ariko ahabari umutego muraza kuhumva kuri ubu ndi mu Rwanda mpagarariye urubyiruko rwa icyiciro cy'urubyiruko ahagarariye ntabwo ndi kibukivuge muri province ndashatse kuvuga okay muri 2016 General Wilson irategeka hari ibintu yari yambwiye natangiye kubyubaka ashaka ko yazaduha amasuka tukajya guhinga ibibara by'imbere birangira bimugendekeye kuri iyi ibimenyetso bifatika nibwo nakomeje gushakisha uko nabona contacts za Jeva biranga aho muhitondere yavuganaga na General Wilson irategeka yavuganaga n'abategetsi b'i Burundi afite inahagarariye mu Rwanda ariko Jeva wa FRN contact zera zishakishije arazibura kandi yarafite contact za Wilson yena muhe ni gikuru okay twe nta amafaranga twabona ariko abasore nababona nababona bo gukorera inaha amafaranga ntayo twabona ariko abasore yababona abasore uzabahemba icyo amagabo wenda sabara babaye umuntu babaye nategereje umushahara ariko ikintu atanze cyambere nuko amafaranga ntayo babona mwibuke neza ko nabwika ibyo amafaranga ntazabifatirwamo hari nayo nanze okay bo gukorera inaha twakorana dute twe nta amafaranga twabona ariko abasore nababona bo gukorera inaha twakorana dute ratanga icyizere aravuga ko amafaranga ntayo ariko abasore bo gukorera hariya yababona ni gute twakorana ndi umuhungu wa captain ndajya mpindura hari majoro mpiti byo shaka n'amazina y'uwo ntayo mvuze uba mu Budage igihugu nshobora kugihindura umwe Kigali ihora ihiga ngo imwivugane nabyumvise arampa makuru arandemamo icyizere akampa makuru akambwira ko ibintu rwose ari byiza akambwira ko rwose ahigwa noneho yanabayeho umwe mu bayobozi ba FDLR foka igihe cya Murwanashyaka Inyasi ubaza Jeva uramuzi kuko barabanye mu ishyamba mwabyumvise contacts za Jeva ntazo arazikeneye ariko gye ngo mubaze mukomere nta mvura idahita noneho ahangaha kubera iki impamvu tugomba kubanza kwiga gusesengura neza ubutumwa b'abantu bashimutwa buri munsi ngo ngwino hano ngo sohari gushakisha akazi ngwino hano sohari kugira ngo ibintu naho byatangajwe ntarwo ngo narumwe ruzi rwa bitangaje wo urirutse ngo mbonye akazi noneho ikibazo kiri rero kuri ibi bintu ikibazo aho kiri nuko uyu muvandimwe afite amakuru yose
arayafite aratanga ibimenyetso ko nawe yagowe ko yahungiye Kongo akava Kongo akajya Tanzania akava Tanzania Burundi Burundi Rwanda akakanya arifuza ko contact zaje va nizashaka muri make bashobora kuba barabanye nababwiye ko harabahungutse ejo bundi bari harimo bapita pituri yuvuka musange ku gikongoro ibi bije nyuma yaho nkore ikiganiro none uyu muntu kwiga gusesengura hari cyara twajyaga dusesengura mu ishuri turi gushaka uturemajambo indanganteko n'igicumbi ndimisozo hari amagambo yarakomeye cyane iyo washaka gutandukanya umusozo I n'umusozo yi wabitandukanya gagute ko byose biherwa na I wabitandukanya ute umusozo I n'umusozo yi umuski umubyinnyi byose biherwa na ya na I gute ijambo rimwe ribamo umusozo kitwa I irindi rikaba umusozo yi ibyo byose byaterwaga nuko igicumbi cyabonetse iyo cyavagamo umuge mumwe ugashyira mu mitagihe irangiye kukanya ukabona umuge mumwe umusozo wabagari I hari migemo ibiri umusozo mu gicumbi ni yi nibi rero birasa kugira ngo ushobore kuvangura uyu muntu nuko FPR ikora mako baramuzi ntabwo bashobora kuzana makuru abonetse yose adafatika yose ngo mbemere niyo mpamvu ugomba gushaka umuntu ufite strategy uyu muntu ubundi nk'amakuru avuga byanze bikunze arabati Wilson we aranze kuko Wilson we yarapfuye ntagihari nta wundi muntu wo muri CNRD FRN azi ahubwo aramukizera kandi mamukizere akampa amazina y'ababyeyi be nabo ntazi ko ndetse babaye muri foka ko ahubwo twafatanye uyu muntu udafite contact za CNRD FRN akaba ashaka ko mako ari ushobora kuhuza bari aba uyu muntu nabari kanda kande mu mukizira kambwe ubaze jeve jevieriste nta yafite ubumba ndi no gutanga ubutumwa nyine ese ko kuyu muntu arazwe kubera iki binyuzeho ari kintu ugomba kwibaza nk'ibi bintu niho kugirana ikiganiro n'umuntu mwamara kumenyerana none mugatangira kwiganirira ugashiduka amabanga wayatanze cyangwa se ugashituka ari utanze bene wanyu nti gute nuko muri ntuza muri mu bijyanye na kiritomasi ibyo bikora uyu muvandimwe najya ngubwire ngo amakuru yayatanze afatika hari na benshi bajya bakora ibyo hari n'ubutumwa ntirirwa soma aratanga ibimenyetso bifatika ndetse ni n'umuntu ukomeye nkurikije inzego ambwira ahagarariye n'umuntu wize university n'umusirikari mwibuke neza ko yatanze amakuru avuga ko bagiye gufasha CNDD-FDD barangije barabihinduka iby'igisirikare arabizi none gute anshaho jyewe ambaza uko abasore bakorana ahari ikintu yirengagije kitse niba ryaha mu karyo abanyarwanda abantu bose ikizere cyarabuze abantu babuze uko bagira gende niba nshinzwe mobilisation hari umuntu ushinzwe rekritomari ahubwe kinyandikira mbwira ati wamfasha gute ukantangira iki gitekerezo ku bantu bashinzwe rekrito kuko njyewe ntabwo ndi bantu bashinze CNRD FRN gende mu bayoboke iki kintu rero ni ibintu byo kwitondera kenshi hari abaza bangana ariko baciye mu nzira nk'izo nk'abareba ngakorana bize zanjye ku giti cyanjye nk'abantu ya uyu mutego sindi buze kugwamo aho kwibazwa na
kubera iki atazi abayobozi kandi hari radio ubwiyunge se ne deferen ubwiyunge radio televiziyo kuri rwa rubuga uyu muntu yakagombye gucaho ko yarize akinjira muri rwa rubuga yamara kurwinjiramo akareba contact ikindi nababwira ko nuko ubu tuvugana mfunguye kuri ntuze ngiye kubona mbona arangiza turahari ijana kwijana ariko ari message yari yaje mu cyongereza ni yahisasi avuga ati ubutumwa bwawe twabubonye turaza kugusubiza urumva ntabwo turi kuboneka message rikanyisome nawe araza kuyumva message asibye nimaze kwisoma yavuga ngo we are unavailable right now we will respond to your message later niba mbeje message yasomye asibye yariri mu cyongereza mu message abiri arengeje arambwiye ati mukomere nta mvura idahita okay iki kintu rero abantu benshi cyane bakunda kubyibeshya ni nawe umutega abanyarwanda bagwamo ugasanga umuntu aguhamagaye utamuzi agwaye udukuru duto twa nyirarureshwa urangije muhaye amakuru yawe yose ugashiduka bagushimusa kuko bagushakagamo cyari amakuru aho ikiri gushakishwa ni contact zaje ibimenyetso yabitanze ariko ikindi je banshobora kumubaza ahuze akambwira ati uwo muntu wenda se byashoboka biki n'ibiki wenda sakagira ngo imikorere ntabwo ihari iyi nimero ya telefone rero kubera ko ibitse icyo nkora ni iki iyo mbonye message ni nkinda ifata ngo ufite screenshot nimero ya telefone ngeta nyimurira handi hantu kugira ngo ejo ndasanga yavuye kuko byagiye bimbaho kenshi muvandimwe rero aha ngaha ndagira ngo menyeshe ko icyo mba ndimo ni isesengura ryimbitse ahubwo injira kuri rya rubuga kwa CNE referen radio televiziyo bwiyunge uraza kubona urubuga rwa rubuga narwo natanze rurare wa akadomo senel deferen akadomo a ra ra o raga ya hari ibyo bintu byose bikumbaza nk'umuntu wize birahari ibi bintu tubigwamo buri munsi ndetse bamwe bakava mu byo bari barimo ngo babonye umuntu mushyaje kubera ko umuntu akuremyemo icyizere aguhaye amakuru ariko icyagambire ntabwo uri kukibona ikindi ko umuntu yarabaye muri foka ntibivuze ko mugiye gufatanya urugamba nibo bakoreshwa icyo mucyumve neza nibo bakoreshwa kugambanira bene wacu nibo bakoreshwa mu gusenya ibi bintu none rero icyo nababwira kimwe n'iki nuko abantu batanga amakuru bose suko ari babi ushobora gutanga amakuru yawe yari meza ufite n'intumbero nziza bikaba bibi muvandimwe rero niba koko iyo gahunda uri ifite injira kuri ya rubuga aba ariho bibariza ibibazo byose bibaza bizakemuka ikindi hari umuntu nk'iyo ndajya kuri profile y'umuntu nka profile mbona ku ntuzo yawe ntabwo ni ikimenyetso kigaragaza ko nta kizere nakugirira profile iri kuri ntuzo ya kuri status yawe ntabwo nshatse kwivuga sumuntu n'amafoto y'ibicuruzwa okay noneho rero aha ngaha ndagira ngo mbe ndangirije kuri iki ngiki ariko hari indi message baba baza ntitukaje dusoma message ndagira ngo mbabwire ngo igihe nzajya nsoma message ivugwaho umuntu uwo muntu ntakajye mbakarira kuko nge nta gahunda nimwe mfite yo guhora bika umuntu ahubwo ibintu byose mvuga mba ngambiriye kugira gute kugira ngo abanyarwanda bumve ni iki baduhisha ni iki kiri imbere nta rwango mfitiye umuntu uwo ari we wese ariko mba ngira ngo nawe uvuga wenda ashobora kuvuga ibintu bitari byo wumve hanze banzi nkande ntabwo mfata uwamaye amakuru yose ko aba ari ukuri ariko noneho reka turebe mu mbabare gato hano harashyushye niyo mpamvu ubona nambaye aka kantu kameze nka za nkumi zisumamo ariko arashyushye ariko nta kundi ndihangana nibagiye gushyiramo icyuma gikonjesha okay
No, no, rero kambasomere message hano ira ahanga. Kansome message mwira ahanga ha kandebe. Okay. Baro ndavuga ko tuzavuga ibintu. Ntacyo tuzasi. Mwumve noneho. Iyo buriya iyo abantu bari kwigisha amateka nka Padre Fortunatus hari utuntu twinshi cyane bagomba kumenya akadukurikira kugira ngo ataza kugenda mu bitabo gusa kuko abandika ibitabo hari uruhande bashaka kubogamiramo bivanye n'uwo babugamiyeho cyangwa se abantu kabivugira ibyabo ariko nk'ibi niba byaragiye bibaho bagomba kujya bishyira mu gaciro mu karere waramutseho umugore bahabyara Imana akora ibara ahiri ku butegetsi uri se biologique nyakuri nubwo ngo habyara Imana ubwo ashobora kuba afite ababyeyi babiri umwitirirwa n'utari kuri gyewe nsesengura ijambo ngo umubyara mu maraso uri se biologique nyakuri aho yarafungiye muri etat major y'ingabo muri ka Kigali yafungiwe na Kayibanda mwumvaho se wa habyara Imana nyakuri wa maraso aho yarafungiye muri etat major yafungiwe na Kayibanda amubonye ko yari yatangiye kumwandarika mu ruhame yabwiye umuhungu we aya magambo sauve l'honneur de ton père icyo umwami bodowe akubwira ugikore ubwo yahise amuha ya telefone ya CIA murabizi ni iyi ngiyi hano nyine y'abatipe bahana abasengeri bavuganiraho na papa avuganiraho na Bodwe amuha amabwiriza yaravuye I Vatikano kwa papa amuha amabwiriza yaravuye I Vatikano nibwo kigorye yahise avuza akarumbeti ngo igihugu cyari kiguye mu rwobo rutigeze rujya ahagaragara ahamagara le 11 criminel baramwitaba bara bakurikiza amategeko abahaye hano asobanuke hano usobanukirwe uruhare rwa CIA umwami w'ababiligi Bodwe musenyeri se wa Kinani na mwene wabo w'igisaka wari waravanywe ku president kuwa 25 z'ukwa 16 ahangaha abe ariho ushakira iyo connection yarunari nibyo bikomangoma byo kwa Kimenyi ariko se ubundi ibyo wibaza usigaye usetse niba kanzi ka Magera byaragaragaye ko inkomoko ye ari umutorokazi sagatwa na zigira nyirazo babuzwa n'iki kubabo gatakanzi gani umudamu wanyakwigendera habyari mara Juvenari akaba umutorokazi ati gute uriya zigira nyirazo prote uri muri abo ngo bashaka gushimutwa na leta y'u Rwanda gute we ataba umutoro none isano muzi y'abatoro abahima n'abatutsi uracyayishakisha niba kigorye ari prince de sang wo kwa Kimenyi uribaza ibiki kandi ngo runari nyine ngiye message rero ubwo abo bireba mwabyumvise abashinzwe iby'amateka no kumenya kuri kubyatubayeho ni mwebwe mbambwira mbangira ngo bya bintu abantu bibaza ukabona umuntu yasobanuye ariko abantu bagakomeza bagira toya ntitunyuzwe twige kuvuga kuri ngo twubake igihugu kizima tugire amateka mazima bitari ibyo ngibyo twazaguma muri ibindi generation na generation zikabukungu kora kutashaka kuvuga ukuri ntabwo ngiye kwatindereje mako muziko ntabwo ndi wa muntu uca ku ruhande ibyavuzwe mujye munyihanganira mwumve ko nushaka kwisobanura ashaka kunyandikira kambwira ati rwose mako ubutumwa wasomye n'ubunyandarika n'ubuntesha agaciro wihangane jewe ntabwo ari uko bimeze siko biri rwose hanyuma kanze courage reka numve rero iyi message yindi
ubundi ndahita mbasezeza ka karimbo twatangiranye ngende nayo iravuga kubyo navuze ku mugabo uri hariye azagira umuntu gucinege courage courage ko kufite n'impano yo kuvuga uwo mugabo wo muri Malawi ndamuzi ndamuzi maje kubaza arangiye neza arangiye kamubona n'anzi ko ari umugabo muto yango afite imyaka 100 arangije imyaka 60 n'indi ntamura ya uno mugabo ukiri muto yanamubonaga buri gihe buri gihe Kanyaba nabandi mu kabari ko mu bikitwa kuryinyo ngo afite na famiye nyinshi cyane afite famiye nombre nkayirenze nk'abantu 40 hano mu bubirige afite n'abana benshi yarashyingiye yarashyingiye abakobwa bahungu ni benshi hano urumva nanjye sinabona ari gusobanukirwa kuko ameze gutya ari ingambanyi mana yacu mana yanjye mana yacu koko ndakazi ndakazi nakagabo gato gato k'imibiri yombi ndakabonaga okay so rero mwihangane uyu munsi kubera ko message z'uyu munsi ntabwo byabaye ngombwa ko nzihindura amajwi kubera ko nasanze ntacyo zonona nagira umba menyeshe gusa ko izi message dusoma ntitugambire kuba ngo tugire ngo tujye kuzimura no nuko imitego twanguyemo ni message zigenda kungu murumva ko hari abari gusubiza noneho rero ntabwo nje kubatindira rero ndabasezeye mugira amahoro y'Imana mfite ibindi bigana ariko kora iki kiganiro cyari kimaze igihe kibitekereza umutumwa bwawe ntabisoma ntegereje abantu bose nagiye mvuga mu biganiro ko hari uzatera gatokejwa kandi ati mako anyandikira mbwi ati mako rwose ubutumwa uzabusome dore aha ngaho mwagoryamye naha aho mwambeshye naha ibyo muvuga sibyo cyangwa se aha wari beshye je mako ntabwo nza hano ndi umwere ntabwo nza hano mfite ubumenyi buhagije no ibyo nibaza ibyo nibaza bya bindi mwanga kuva ngo itajya kumugaragara nibyo mbangira ngo nzani kubera kudora twizenguruka kubera ko abaduhereza batubwira ko baduhereza umucyo hari ibyo bagenda baca hejuru murakoze rero sintinda reka mbasigane naka karirimbo ka muzenkuru za Francois ubundi na hejo Sezerano umurage w'ubugwari ntugire igitabo waba muzima yakamirwa n'amaboko agatarama mubandi bagahuza imihigo duture dutunye neza dutere imbere dutekereza imishinga yaremye igihugu kirirwa rwose tubinzira muze kuko kijya mbere igomba gutsinda ikinebu nimwe umugabo urakwira ugatonda ibihe ngo n'ijabo bya kera niko wahoze ubukene bw'akarande bukabona ingobyi nyamara icyo kijyambere igamije kubita ngo nabana se yari azi kubumba inkono akamenya no gutunda akagira ibira